operasiyo za Kiminova ndetse na operasiyo zitandukanye zose ziri gukorwa ku butaka bwa demokrasi ya Kongo muri rwa rugamba kara butaka rwa M23 rwo gukomeza gukura mu nzira neza inkozi zibiza FDL ndetse na FARDC kugeza ubuziri mu bikorwa bitandukanye bya gisekere ku butaka bwa demokrasi ya Kongo ariko nabo bagamije kugera neza mu gihugu mukuru wa Kivu y'amajyaruguru rugoma rwakomeje byanyabyo operasiyo zabereye neza za Kiminova zikerekeza neza mu mihanda za Bweramana zikomeza mu misozi ya Ndumba zongiye kwemezwa neza ko ari igikorwa ntashidikanwa kandi cyanyacyo cyo kongera guhamiriza FARDC kuko byagenda kose byaziwe byanyabyo mu masasu yumvikanye neza yamaze nk'amasaha arenga 13 ariko none byabaye nagahuma munwa imirambo karahabutaka nyinshi cyane inkomerezo ngiye kubyuka zigaragara neza mu bitaro bya Goma ewe ambulance zitunda byanyabyo na makuru neza neza tugeraho kandi afitiwe gihamya katuze tuyabagezeho neza 5/5 y'ibyara yibibereye neza muri ibi mihanda nyinshi ndetse bikanavugwa neza ko aho bita Mugunga Bweramana naho byabaye katuze tubabwira iby'amasasu twumvise neza yongeye kuba ikibazo gikomeye ku butaka bwa Kongo ariko nanone ku rundi ruhande ariko se bite by'amasasu ndetse n'ibisasu byongeye kumvikana neza mu murwa mukuru w'i Bujumbura n'ahandi ni mu Burundi bigakanganeva mu buryo bukomeye cyangwa se byafashwe nka propaganda ya nyayo yo kongera gutuma Red itabarangishirwa ku rutonde rw'imitwe iterabwoba kugeza ubu ngibarizwa mu mashamba ya Kongo cyangwa se gikabarizwa mu handi hakomeza gushinjwa kugeza ubu i Bujumbura icyoba ni cyose ndetse baravuga neza ko ibitero bimaze iminsi byibasira iki gihugu bitagiye kugisiga ubusa mu gihe president Neva we kugeza ubu wihaye kujya kurwana mu ntambara muri Kongo ngayisize mu gihugu nayo bikomeje kumuyobera mu buryo bukomeye kubera ibintu biri kuba mu gihugu cye byanyabyo ariko si ibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande turagaruka ku butaka bwa Kongo aho bitakanya abanyonga FDL yakomeje gukora ibikorwa by'ubugizi bwa nabi iri guca abantu amaguru ndetse n'imihoro zagejejwe ku kigo cy'imirwano zatangiye gukoreshwa byanyabyo haragaragara abantu benshi ngo bamaze gutemwa abenshi ngo bari kugera mu bitaro batemwe n'abasirikare ba FARDC abandi ngo bagatemwa n'abasirikare biswe imbonera kure kugeza ubu bamaze kwinjira neza ku butaka bwa Kongo bakaba baratangiye kwifatanya n'interahamwe zasize zikoze jenoside ku butaka bw'u Rwanda za FDL zateje ibibazo bikomeye ku butaka bwa Kongo muri ibikorwa bitandukanye byose bya gisirikare si byo gusa ariko nanone ku rundi ruhande turi bwinjire neza irwindi tubabwire ku bindi bitero shuma byongeye kuhumvikana ariko nanone ngo drone zongeye kugurutswa nyuma y'uko byari byaravuzwe neza ko ngo zitakibaho na rimwe ku buryo ngo FARDC itari igiti tinyuka na rimwe kuzivana mu birindiro byazo katuze tubwire neza ibyo amakuru akomeje kutugeraho 5/5 ku mutekano politike na diplomasi inshuti yacu akadasohoka turongeye tugwaye ikaze ku muyoboro umugari makuru agezweho nanone kandi ngwino bane natwe kandi subscribe kuri buto mutuku ukore no kuzugera tujye tubana 5/5 muri izi nkuru zikomeye tugwaye ikaze umuriro watse byanyabyo noneho ibintu byamaze guhindura isura mu buryo bukomeye ariko noneho turavuga neza igoma hahandi twababwiye ku rugamba rwa nyarwo rwo kuyibohoza kwameje kugarukaho umunsi ku wundi rwatangijwe n'igisirikare cya M23 mu rwego rwo kwerekana ko ibikorwa bya gisirikare biri kugenda neza ubu tuvugana rero iby'amasasu twavuze yumvikanyeho bita Mugunga ndetse akumvikana naho bita Bweramana mu misozi ya Ndumba aho hose ngo haraye urugamba rwa nyarwo rwatangiye byibura ngo mu masaha 9 z'ijoro ishira ubukuru ya 2023 z'ukwezi kwa kane bivugwa neza ko yewe ibyabaye noneho ngaragahuma munwa gakomeye special forces zifite imbunda karahabutaka za jomeri n'ibindi byinshi zongiye kugaragazwa neza karizo ziri kuzanwa mu ambulance ari kugira mu bitaro neza hano bikuru bya Goma byamaze kuzura ngo inkomere ndetse n'imirambo kugeza ubu ziri gutundwa byanyabyo nyuma y'amasaha byibura humvikana urugamba ndetse n'amasasu ariko kugeza ubu nta mutwe n'umwe urigamba ko ari wo ruguhangana na M23 ariko benshi mu gihe bizwi neza ko urugamba nta handi rwashingira M23 nayo ntiratangaza neza ko ariyo yagiye muri urwo rugamba karabutaka kandi rukaze rwagize ingaruka zikomeye ku basirikare ba FARDC kugeza ubu abenshi bakaba buzuye mu bitaro mu buryo bukomeye amakuru atugeraho neza aremeza neza ko abasirikare benshi bari kugaragara bari kuzanwa mu ambulance ndetse abandi bakagaragara banapfuye ibi byose ngo bigakomeza kuba ikindi kibazo gikomeye kiri kubera ku kigo cy'imirwano kugeza ubu mu gihe ibikorwa bya gisirikare bikomeje ngo kandi bitandukanye ku buryo
ngo M23 itagomba guhagarara na gake fakadese birazwi neza ko iyo yakubiswe cyangwa se ikagira ibindi bikorwa narirwamo gutangaza iby'amakuru y'ibyayibayeho ngo bihinduke ikibazo gikomeye ku buryo benshi babizi neza ko bigombera kugira ngo bashaka amakuru ya nyayo y'ibyamaze kuba ku kigo cy'imirwano muri leta majoro y'igisirikare cya fakadese ntibaratangaza neza ko bari mu bitero byeruye na M23 hano neza mu gace ka Goma Mugunga ndetse n'ahandi mu gihe mu birometero bikeya cyane ngo abaturage bakomeje guhunga bava muri ibyo bice birimo amasasu byakomeje kubatera ubwoba mu buryo bukomeye bidahagarara kugeza ubu byo kumvira amasasu ku baturage bakomeje kuvuga neza ko M23 babizi neza ko ngo iri mu rugamba rwo kuza gufata Goma kandi ngo rukaba rumaze iminsi ngo nubwo rwagiye rukomwe mu nkokora n'intwaro ndetse n'ibikoresho bya gisirikare byinshi FARDC yakomeje kurunda muri ibyo bice bitandukanye kugeza ubu birimo akaga gakomeye si ibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande twinjire neza mu gihugu cy'u Burundi kwa General Neva watanze n'imihoro ku butaka bwa Kongo agatanga intwaro akitanga mu buryo bushoboka bwose mu ntambara iri kubera mu burasirazuba bwa Kongo yo kurwanya umutwe wa M23 bawitirira n'u Rwanda kugeza kuri aka kanya kuko bavuga neza ko ari rwo bahangana narwo nawe ntiyorohewe nyuma y'iminsi amataransifo y'imashanyarazi akomeza guturitswa mu mujyi wa Bujumbura ndetse n'ahandi hatandukanye kugeza ubu ku buryo abaturage benshi bavuga neza ko ubu badafite umuriro w'amashanyarazi mu gihe kirenga byibura ibyumweru bibiri ibi byose bikomeje kuba noneho grenade zatangiye guterwa mu gihugu cye rwagati ibi byose bikaba byabereye imbere mu gihugu ariko neza neza ubutegetsi bugatungurwa byanyabyo ariko benshi baravuga neza ko ibitero bishobora kuba ngo byakozwe n'igisirikare cy'u Burundi ubwacyo mu rwego rwo kwereka isi yose ko umutwe wa Leditabara ngo ari umutwe w'iterabwoba maze ubundi ngo ushirwe ku mitwe ngo iteyije inkeke mu isi muri rusange maze ubundi ngo nawe ibikorwa bya gisirikare bihagarare kuko nabo bakomeje kushinja u Rwanda ngo karwo rufasha ngo rukanawutera inkunga anayo mpamvu y'intandaro y'ifungwa ry'umupaka ndetse no gucana umubano n'u Rwanda kugeza ubu umaze kuba ibintu bikomeye si ibyo gusa bandi bakavuga neza ko ari Leditabara nayo yaba iri kugerageza gutuma abaturage bashubwa bukomeye ko igihugu cyabo kiri mu ntambara ya nyayo kandi yeruye cyangwa se bigatuma ngo mahanga anamenya neza ko kugeza mu gihugu cya Kongo naho atari amahoro maze ubundi ngo ubukungu bukagabanyuka kuko ba mukerarugendo bazaga gusura iki gihugu naho ngo bahita bakishiramo mu buryo bukomeye ngo bakamenya neza ko ibintu byamaze guhindura isura ariko nanone ibi byose birakomeza gusesengurwa gucya mu gihe igihugu cy'u Burundi cyo kitaragira icyo kivuga kuri ibitero kara butaka ariko benshi bakaba bizeye neza ko General Neva ngari buza vunira mu mavi ariko cyane cyane ngashinje ubugu by'akarere kubigira mu ruhare ariko ngadaseze u Rwanda kuko ngari yo ndirimbo nawe yamaze gufata neza mu mutwe we neza neza discours za gisekedi na General Neva ngo nizo yamaze kwiga bya nyabyo ngo akazimira mu mutwe mu rwego rwo gukomeza gufatanya neza iby'urugamba rwo guhasha u Rwanda mu magambo ndetse no mu bikorwa byabo byose babamo ku butaka bwa Kongo kugeza kuri aka kanya bari no gufatanyamo ariko nanone ku rundi ruhande interahamwe bivugwa neza ko zaturutse Burundi zigaturuka ndetse mu bice bitandukanye kugeza ubu ziswe imbonerakure zikajyana imihoro ku butaka bwa Kongo ibyo ziri gukora yo nagahumamunwa kanyabanyonga zamaze abantu ziri kubacamagura abandi zikabatemagura mu teruhuzuye abantu benshi bivugwa neza ko bakorewe igicarubozo rihambaye cyane ubwo bafatwaga n'abasirikare biswe imbonerakure babaza amakuru y'ibijyanye na M23 ku butaka bwa Kongo maze ubundi bakayabura ibintu biri kubaho nagahumamunwa neza neza kuko ngo bari kubatema bya nyabyo kandi ibi ngibi byatangiye kuba impamo ubu tuvugana mu Burundi harumvikana ko hari imihoro myinshi yatumijwe mu Bushinwa igera ku kontineri atandatu ariko atatu muri yo yose yoherejwe ku butaka bwa Kongo ngo akaba ariyo gukoreshwa mu bikorwa bidasanzwe byose bya gisirikare byo gutera ubwoba abaturage ngo bagana M23 n'abayishigikira bose ndetse bikavugwa neza ko ari nabyo biri kwifashishwa kugira ngo abaturage benshi bahohoterwa kuri ubu butaka bagatemagurwa n'iyi mihoro imaze kuba ubukombe iyi mihoro duhora ko tuvuga buri munsi imaze kugera ku butaka bwa Kongo ikwirakwizwa mu basirikare bagaragara bari kuyikoresha imyitozo bya nyabyo nk'abiteguye kuzayirwanisha mu ntambara zayo zose zikomeye kandi babizi neza cyo imihoro yakoze ku butaka bw'u Rwanda guhera mu 1994 kugeza na kanya bikaba bikibukwa byavuyemo genocide ya nyayo ibi bimaze iminsi bitegurwa na ndayishimiye kugeza ubu uzwiho na benshi kugeza ubu gufunga umutwe ku kibazo cya Kongo ndetse agaheza inguni ya nyayo mu bikorwa byose bi arimo kuri ubu butaka kuko abasirikare babo barimo kurwana mu buryo bukomeye ndetse na benshi akaba aribo banapfiriye kuri ibi bikorwa byinshi bya gisirikare biri kuri ubu butaka bwa Kongo si ibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande twinjire neza aho bitakanya banyonga biremezwa neza ku bwicanyi bw'abantu nabwo bwamaze gufata indi
intera ariko ubwicanyi bikaba bizwi neza ko ngo buri gukorwa n'abasirikare ba FARDC ndetse n'abarundi bakomeje gukata abantu mibice ariko cyane cyane noneho bikaba biteye ubwoba mu buryo bukomeye biremezwa neza ko FARDC kugeza ubu ibikorwa byose iri gukora ku butaka bwa Kongo ifatanyije n'abasirikare b'abarundi biteje inkeke cyane ku buryo ngo bishobora no kuvamo intambara yeruye E23 ishobora kubarwanjyaho ikurengera abaturage si ibyo gusa ariko none ku rundi ruhande mwabantu mwekanya banyonga tuhavuye neza turinjira neza mu bitarwindi naho harumvikane zindi operasyo zakozwe n'abasirikare ba FARDC ariko ngo none ibiterushuma ngo bikaba byagize kamaro gakomeye kuko nabo ngo bashobora kuba bihumuye kuri E23 mu kanya gato turaje tubagezeho ibyo nkuru y'ubwino yakomeje kongera kwandikwa mu bitangazamakuru bikomeye si ibyo gusa ariko none ku rundi ruhande noneho mu birometero bitarenze 10 kugira ngo kandagire ku butaka bwa Goma neza neza aho bita Mugunga no mutundi duce twose turimo Bweramana harumvikana amasasu menshi cyane ari kuraswa kugeza kuri aka kanya FARDC bikaba bitaratangazwa neza biri guhangana nabo ariko twese twamaze kubimenya ko ari rwa rugamba rwa nyarwo rwo gufata Goma rwamaze kugera ku ndunduro ariko nanone dukomeje kuvugaho neza 5-5 si ibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande umugambi karundura wo kwivugana neza abarwanashaka ba AFC E23 ariko cyane cyane witwa Colonel Nanga kabiro ruri mu gipimo cyanyacyo cya Perezida Félix Antoine Tshisekedi maze gushirwa hanze nk'umugambi wananiranye kandi byanyabyo kugeza ubu ngo kaburi kwicuzwaho bikomeye bitewe n'akayabo washowemo ndetse ugashurwamo n'imbaraga nyinshi ariko zose bikarangira zifasha ubusa katuze tukubwire neza ibyayo makuru y'ubwino 5-5 si ibyo gusa ariko nanone ubwongereza burongera kwihanangiriza E23 ndetse n'u Rwanda kureka kubafasha byanyabyo ku butaka bwa demokarasi ya Kongo bongera kubashinja ko ari ingabo si ibyo gusa Robert Wood ambasaderi wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika muri Runi yongeye gushinja neza igisirikare cy'u Rwanda ko aricyo cyarashengwa mu birindiro bya MONUSCO neza neza ku butaka bwa demokarasi ya Kongo u Rwanda rwongera kubihakana rwivuye inyuma ni kuri tariki ya 24 z'ukwezi kwa kane mu kirego cyazamuwe neza muri Runi byose byongeye kuba inkuru zongeye kugarukwaho neza 5-5 mu nkuru zakomeje kuvugwa turinjira neza mu bice bitandukanye ariko bya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo harimo Sakeminova twinjire neza aho bita Kanyabanyonga turababwira neza iby'amakuru akomeje gucaracara neza y'imirwano hano ku butaka bwa demokarasi ya Kongo ikomeje guca ibintu neza n'amakuru atandukanye kandi akomeye ku mutekano politiki na diplomasi tugutumiyemo nshuti yacu akadasohoka ngaho uri hose nanone uze duhure ku muyoboro mugara amakuru agezweho ubane natwe kandi subscribe kuri ubu buto mutugukore no kunzugera tujye tubana 5-5 muri izi nkuru zikomeye tugwahika ni inkuru zikomeje gucaracara kandi nyinshi cyane ariko cyane cyane z'urugamba rwo kwigarura Goma rwose rurakomeje byanyabyo mu rugamba rwatangijwe rw'impindura amatwara na E23 ikomeje gukora ibyabagabaga bwose kugira ngo yerekane impinduka za nyazo ku bikorwa bye byose bya gisirikare kugira ngo byegere imbere ariko cyane cyane bijya neza mu murwa mukuru Kivu y'Amajyaruguru Igoma ubu tuvugana neza aho bita mu bambiro Bweramana ndetse n'ahandi harumvikana amasasu menshi cyane ndetse bikanavugwa ko sasa maze byibura amasaha menshi ku buryo ngo yatangiye byibura mu rukerera rw'uyu munsi ku tariki ya 25 ishiriye 26 ariko ngahagana saa sita z'ijoro akaba ariho ngo ibintu byamaze guhindura isura mu buryo bukomeye imbone zacu n'abaduha amakuru baremeza neza ko ayo masasu menshi kugeza kuri urwo rwego yakomeje kumvikana ari ku ruhande rwa E23 ntirutangaze neza ko uri mu ntambara yeruye ariko ababizi bakavuga neza ko ari E23 nta yindi yabiri kurasana na FARDC kugeza kuri urwo rwego ko bivugwa neza ko nta wundi mutwe w'inyeshyamba wari wose ushobora gutinyuka kwinjira muri utwo duce twuzuyemo special forces n'abasirikare benshi bafite n'intwaro zikomeye ndetse bivugwa neza ko ibyo byose ngo byateza akaduruvayo n'ubundi bukome bwinshi haramutse hari undi mutwe wibeshe ngo ugiye gukandagira muri utwo duce bikavugwa neza ko FARDC itigeze itangaza neza abo bari guhangana nabo kugeza kuri aka kanyango ko bari kurwana intambara bucece mu rwego rwo kwirinda ngo gukora imitima abaturage bari mu maneza Igoma ariko babizi neza ko E23 nayo ngiri kwataka yegera imbere mu bice bitandukanye byo kwigarura Goma kugeza kuri aka kanya inkuru nyinshi dukomeje kubagezaho n'izi bitero byinshi kandi si musiga E23 iri gukomeza kurasa neza mu murwa mukuru wa Goma ndetse iri gukora uyu bwabaga bwose kugira ngo ikore operasiyo zose zigomba gutuma umujyi wa Goma uko byagenda kose usigara mu biganza byabo amakuru atugeraho none ayemeza neza ko iyi mirwano karahabutaka kandi karundura ikomeje gukorwa n'igisirikare cya E23
2023 igamije gutuma haba sabotage cyangwa se ikintu cyari cyo cyose cyatoma goma rwose igira umutekano cyangwa se ntiyongere kuba mu bwicanyi bukomeye buri ko bumaze gufata indi ntera n'uyu munsi humvikanye undi muntu wongeye kwicwa w'imyaka 24 akicirwa mu murwa mukuru rwagati hariya ajyagezwa kwa amafaranga n'abagwazare ndongo maze ntaya bahe byose ngo bigahinduka ikindi kibazo gikomeye cyatumye hasiga ubuzima ubu bwicanyi ndenga kamere n'ibindi byinshi bibera muri uyu mugi byose byatumye 23 yegura intwaro byanyabyo itangira gukora urugamba karaha butaka kugeza ubu rukomeje kuba ingora abahizi mu buryo bukomeye ariko ku ruhande rwa FARDC amasasu y'urudacari ari kumvikana muri utwo duce benshi baratekereza neza ko turi buze kumenya operasiyo ko zose zagenze kandi tunababwira neza niba 23 ishobora kuba iri kwegera imbere neza ku buryo notamike cyane turi buze kubabwira ko yamaze byibura kugira igikorwa ikora ariko noneho cyamaze kugera neza imbere mu butegetsi ku buryo turi bubabwire neza niba yamaze noneho kwinjira mu marembo ya goma byanyabyo irasagurana n'abasirikare ba FARDC ku buryo kandi ngiri kubigize nyuma byanyabyo dore ko koalisiyo nyinshi ziri kurwana hariya mwese muzizi ari abarundi abawazirindo ndetse n'abasirikare b'abacancuro baturutse muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika biswe Black Walter bari hano ku butaka bwa Congo sibyo gusa ariko nanone duhite twihuta cyane ku mugambi karundura wagombaga kuba wari wasiye Colonel Nanga muri ibyo byose ngo hakaba harabonetse igitambo cya nyacyo ari we nkuba kugeza ubu ufunzwe n'igisirikare cya FARDC yafatiwe mu gihugu cya Tanzania mu ruzinduko ngo rwari rukenewemo Nanga ariko mu bugambanyi karundura bwakozwe na Samia Suluhu Hassan ndetse na perezida w'igihugu cya Congo Bwana Felix Antoine Tshisekedi uravuze ko bagomba gutumiza Colonel Nanga ngarika kaza kugira akazi kenshi ntiyerekeze neza muri iki gihugu bityo rero kumufata ndetse no kugira ikindi kintu ngo bamukorera byose bigahinduka intambara dore ko nawe ngabizi neza ko Leta ya Congo ngo imuhigisha uruhindu bitewe n'uburyo ki afite imbaraga zihambaye neza ziri kubaka 23 ikihuta kubakwa byanyabyo kandi ibikorwa bye byose bikaba bigaragara isi yose muri rusange muri iyi minsi kuva yagira muri 23 ibintu bikomeje guhindura isura mu buryo bukomeye abatera nkunga ibihumbi bose bamaze kuhagera ibintu mbese byamaze guhinduka ati yewe ni byiza nkuko benshi babivuga ubu tuvugana 23 irakomeza kwigwiza habarwanyi ndetse n'intwaro karaha butaka byose ngo bikozwe n'uyu mugabo ufite konegisiyo nyinshi z'abantu benshi kandi batandukanye wanabaye mu butegetsi bwa Congo nk'umujyanama perezida Felix Antoine Tshisekedi yewe byinshi yakoze byamuhaye urugendo no guharurira neza mayira 23 ku buryo rumwe mu bantu bashirwa mu bipimo na perezida Felix Antoine Tshisekedi yewe kumwivugana nibyo bintu byonyine ngashobora gukora ariko sibye ibyo ngo nta kindi ubu yashobora kuko ngo ibikorwa bye byose bya gisirikare bimaze kurenga neza ubutegetsi bwa Congo amakuru yihutirwa cyane atugeraho yemeza neza ko kugeza ubu perezida Felix Antoine Tshisekedi na eta majoro yateguye izo operasiyo zose zikaza gupfuba ariko ziri zigizwemo n'uruhare n'ubutasi buhambaye bw'igihugu cya Congo ndetse n'ubwa Tanzania zagize ingaruka zikomeye ku mubano w'ibihugu byombi dore ko kugeza kuri aka kanya ngo batongera gutegura operasiyo n'imwe kuko 23 yabafashe nk'abagambanyi bose ariko cyane cyane mu gihugu cya Tanzania kugeza ngo kinafitiwe n'abarwanashaka na 23 bayo baturutse mu muryango wa SADC kugeza ubu bari mu butumwa bwiswe Samedi RC bafatiwe ku kigo cy'imirwano neza ku butaka bwa Kanyabanyonga bari mu bikorwa bya operasiyo nyinshi bari barimo aho bita Samsam nkuko dukomeza kubitangarizwa n'ibinyamakuru benshi ngo muri bo kugeza ubu ngo bari mu byago bikomeye kuko ngo Samia Suluhu Hassan yavuze n'uburyo ngira gukora ibiganiro ibyo byo byose byatuma 23 idakomeza byibura kuyoboreza abarwanyi ndetse ngo banongere bauherezwe neza muri ubutumwa bajemo byose byakomeje kuba inkuru zikomeye sibyo gusa ariko nanone twinjire neza mu muryango w'abibumbye tubabwire neza iby'inkuru yo kongera gushinja u Rwanda kuba ku butaka bwa demokarasi ya Congo bivuzwe na Robert Wold ati ingabo z'u Rwanda nizo zarashe neza mu birindiro bya Nisco maze rero babarasa ibisasu abasirikare 8 barakomereka iki kirego cyazamuye mu muryango w'abibumbye kuri tariki ya 24 u Rwanda rwivinye nyuma rwongeye guhakana ko nta basirikare batunze ku butaka bwa demokarasi ya Congo kiyo mpamvu rero ariyo mpamvu batigeze barasa muri ibyo birindiro bityo ko icyo kirego nta shingiro gifite ari binyo
ibinyoma byambaye ubusa. Leta zunze ubumwe za Amerika zibicishije muryango w'abibumbye runi zongiye kwemeza neza ku Rwanda rugomba gutarukura abasirikare barwo bari ku butaka bwa demokarasi ya Kongo byihuse, ariko Rwanda rwongera kwemeza neza ko nta basirikare bahafite, k'ibyo ngibyo bihora bivugwa ari propaganda zikomeye z'igihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo mu rwego rwo gukomeza guhora bikuru Rwanda, ndetse no kumvikanisha ko u Rwanda kugeza ubu ari rwo rurimo mu rwano bya nyabyo ndetse n'abasirikare ba FARDC ku butaka bwa Kongo kugeza kuri uyu munsi. Sibyo gusa, ariko nanone ubwongereza nabwo bwongeye kwivanga muri iki kibazo, bwongera kwamagana neza umutwe wa M23 ndetse ngo n'abafasha bose bavuga neza ko u Rwanda koko niba rufite abasirikare ku butaka bwa Kongo ngo rugomba guteruha bakura byihuse, kuko ngo ibikorwa barimo kuri ubu butaka ngo nabyo bikomeje guhangayikisha isi yose muri rusange, ndetse ngo bikaba bikomeje guteza icyo bita sabotage cyangwa se ubugizi bwa nabi muri rusange, byaba biri gukorwa ngo byose ngo byaba ngo byirengagijwe ngo amategeko mpuzamahanga. Si ibyo gusa, ariko nanone ku rundi ruhande bikanemezwa ko kandi kukwamagana neza ibihugu birimo u Rwanda ngo byabanga ari bya propaganda zikomeye cyane Perezida Félix Antoine Tshisekedi akomeza gushira mu batware, anabakanga mu buryo bukomeye ashobora kuzabirukana mu gihugu cye ndetse agacana umubano nabo igihe batakomeza kwamagana u Rwanda nk'uko bikomeza gusesengurwa na benshi. Ariko ibi kuvuga ngo no gukora ngo ni ibintu bibiri bitandukanye, kuko ngo amahanga amaze iminsi atangaza ibi bintu cyane kandi ngana bigaruka mu rwego rwa nyuma nyuma y'uko ibitero byose byatangijwe kugeza kuri aka kanya biri gukomeza kwegera imbere mu buryo bukomeye. Ubutegetsi bwa Kongo bukomeje kwinangira neza kuhura n'umutwe M23 ngo bamenye neza ibyo ushaka, kugeza ubu nawo ukaba ukomeje guhangana bya nyabyo ukomeza kugaragaza n'itsinzi mu bice bitandukanye byose biririmo ku butaka bwa Kongo. Si ibyo gusa, ariko nanone ku rundi ruhande